Nguna nukwe ko umunsi wa gatatu kenshi na kenshi tujyana n'abahanzi barimo barashaka gukora kariyeri zabo kugira ngo nabo barebe ku muziki aho bavana naho wabageza mu kubaka ibigwi mu byo bakora. Yamaze kugera muri studio wambonye neza cyane Sandra. Karume. Uraho neza? Yego meze neza. Meze sawa? Cyane ndashima Imana. Nabonye abantu bakumenyereye muri sinema. Aha. Noneho bamaze no kugera mu muziki. Cyane. Kubera iki? Kuko ariyo tala yanjye. Wari usanzwe ubizi ko ari tala yawe? Nari nsanzwe mbizi. None se kuko watinze kuyigaragaza no kuyibyutsa? Nabanje gushaka connection. Warazibonye? Uko biri. Numvaga zizagufasha iki? Numvaga zizamfasha mu promoting indirimbo yanjye. Umunsi nayisohoye n'impamvu nagiye muri filime mbere. Wabanje kujya muri filime? Filime numvaga zahita haca inzira yo kubasha kubona amakuru. Kuko ariyo mahirwe ya mbere nari mbashije kubona. Iyo mbona amahirwe yo guhita njya mu gukora indirimbo bwa mbere nari guhita mbanza umuziki. Ariko nabonye amahirwe mbere yo kujya muri filime ndavuga tereka aya mahirwe ntaza kuyiteja ndashobora kuba zangeza ahandi hantu. Bijya bibaho ko muza mu muziki cyane cyane igitsina gore mbivuge ko gutyo donc mukaza n'imbaraga ariko nyuma tukababura. Rimwe na rimwe havuga impamvu nyinshi zitandukanye sinzi izo connection zaba zaragufashe se mu kubasha nibura kubaka no guharura inzira kubaka ikibuga ugiye kwinjiramo cy'uyu muziki. Yego kuko biri kose byaramfashije no kuba ndanga no kuyoreye connection. Voilà. Ntabwo bihite. So uri hano rero n'ubundi noneho nk'umuhanzi bitandukanye no kuba uri hano nk'umaze iminsi ugaragara mu mafilime cyane cyane aca kuri YouTube. Yego. So nk'umuhanzi uri hano uzanye iki? Nzanye imbaraga zidasanzwe reka mbivuge gutyo. Kuko buriya iyo uri gukora ikintu ugikunze kandi ugishaka ugikora neza, mu by'ukuri ntabwo nshaka kuzana umuvuduko mwinshi kugira ngo ningera ahamanuka mpite nshushumuka nongere nsubire hasi. Ndashaka gukora gake gake ariko nkora ibintu bizima kandi bifite aho bizangeza. Sinzi niba ubizi ko umuziki usaba imbaraga nyinshi kurenza hari sinema. Ahino ndabizi cyane. Uriteguye rero? Nditeguye mu buryo bwose bushoboka. Nzakora nyine imbaraga zose. Niyo mpamvu nanjye iyo mba ntabizi ko gukora umuziki bisaba imbaraga nari kuba narabifatanyije. Ariko njyewe naravuze ko mfate kimwe mpita mpitamo gusezera muri filime. Ubu muri filime ntabwo urimo? Yo narasezeye. Ubwo se byaba bigiye kukubangamira kubera ndanekereza ko iyo uguma muri filime uri no mu muziki wari kuba ufite abafana impande zombi. Ubu ndimo ndatwika mu ndirimbo. Arase ko bamaze iminsi ivuga yuko filime arizo zinjiza. Tumaze n'iminsi tubona abahanzi barimo baravamo bakigira amafilime. Buri wese nyine ku giti cyiwe bari abahanzi nyine ko bamaze kugafata bakunda byose babikora. Nangira ngo mba nkubanza ngafata mu kintu kimwe ubundi reka imirimo ibiri yananiye impyisi. Njye rero nabonye ntazabishoboka. Ariko uri umuntu ntabwo uri impyisi. Nyine ndi umuntu ariko nyine uwo ni umugani. Urumva rero njye nabonye aribyo nzashobora. Kuvuga kamana njye mu muziki nyine filime ndayisezera kuri mva ibyo nibona nshatse nubwo ntabibonye byose ariko nabonye bike bishoboka. Iyo connection nabashije kuyibona nkeye kandi tumyengera ahangaha. So ubona kuri iyo connection yawe n'ibyo bike bibona ufite nibura hari ubundi buryo ufite n'izindi mbaraga zikomeza kuza kugufasha kuko umuziki turabuze umuziki usaba amafaranga. Icyo ni icya mbere ntabwo wajya muri studio mu buryo bwo kurikodinga audio ngo ugende gusa ntacyo uri bwishyure, ntabwo ushobora gukora amashusho ngo uyakore ntacyo uri bwishyure, even promotion nayo irahenda. Ibyo byose ni ibintu nibura wamaze kuba uganiraho n'abo bantu bawe n'abo bakuri hafi ku buryo uvuga uti ngiye kuzambaho umuziki ejo ntaza mumbura cyane. Ntabwo nabigiyemo nanjye ntabitekerejeho. Yego cyane ko bara kuririmba ngira ibintu byanjye ni ibintu nahoze nimvamo n'ibintu nakuranye. Abantu benshi baba bifite nk'impano ariko kubikurikirana bikagiraho hari n'abafite iyo mpano ariko bakabura amahirwe kuba bayizamura. Njye rero nabanje gushaka iyo poromosiyo yo kuba nazamura indirimbo. Nabigusobanuye no kubona inshinga ni ukubera iyo konegisiyo nabonye. Urumva rero iyo ntujya muri filime nkaguma hahandi nicaye ntabwo ndi kumenyana nawe ariko niba byatumye mbasha kumenyana n'abanyamakuru, mbasha kumenyana n'abantu bangira inama n'abampa amafaranga. Ngende wa ndakwemera byatari kuko haragaragara ko ufite gahunda cyane. Nawe guha amafaranga barahari tu. Iyo barahari. N'abafana. Sandro na Sandro. Ok, Sandro tuzanye indirimbo ifite title nayo iri big byatari. Ifite title nini sinzi ngira abantu baza ngo turaganira. Turaganira pe duha abafana ikiganiro. Nanjye nkunda kuganira. Iyi tayito rero tuyihereho mbere yo kwinjira mu ndirimbo indani. Tayito y'indirimbo yawe nabonye yitwa ngo ndagumye.
urabyemera ndabyemera ko yitwa ndagumiwe ndagumiwe kubera iki kubera amagambo arimo nyine n'impamvu nahise iyo ndirimbo kuko iyo ndirimbo iyo ivuga ku bintu bijyanye no kugumirwa umukobwa wagumiwe then nubwo nivugaga hose navuga ko ari njyewe nishyize mu kinyarwanda niyambika isura y'abandi kugira mvugire abandi ntabwo ishingiye ku kisa nyine ishingiye ku bantu bagumiwe hari uwuzi benshi rega n'abagabo ngo musigaye mugumirwa muri ino minsi reka tugende muri sitori y'indirimbo ubu ntabwo nakubaza ngo ufite imyaka ingahe kuko ndashobora kutabimbwira n'uburenganzira bwawe ariko se umuntu agumirwa ryari umuntu agumirwa ryari buriya biterwa n'umuntu uwo ari we hari igihe umuntu ngenzi hari igihe nshobora kuba mfite na venti nkumva ko nagumiwe ariko wenda nkatwe nk'abantu uko tubibona ngewe uko mbitekereza umukobwa wageze 40 rwose 40 aba yagumiwe mwese ntashobora kuyigira muri we afite tageti y'uko azayigira nyine aho ngaho niyo mubonye ntahandi uvuga ati ahwi hari imyaka umuntu aba arimo icyo gihe akaba ashyushye akaba afite abamutereta benshi akaba atwika agashya koko ariko hari n'igihe hari n'imyaka umuntu ageramo akaba yabura n'umuntu nibura umwohereza mesaje amubaza ati waramutse w'umusore ubu se ko byahindutse bibaho ushobora kugira imyaka 50 ufite ifite ariko ugashaka abantu bagutereta kandi abandi bakakwihigira oke aho ngaho ni ukubera amafaranga ariko nyine nabwo ntibagirwe ko hari n'abasore n'abakobwa bafite amafaranga babura abagabo none se ubundi kugumirwa ni ikibazo oke si ikibazo ariko hari abo bibiri ikibazo ariko uzi kugira ipfu muri kuba nawe uri mu bakobwa nka bangahe bose mungana imyaka bo barashatse wowe uraho aho kubwira ushobora kumva ko nta kibazo ariko hari abo bumva ko ari ikibazo ariko hari abantu bashobora kubigira ikibazo ariko batari ikibazo kuri bo hari abagumirwa kubw'impamvu zabo twe tubyita turiho niyo tubyita kugumirwa mu kinyarwanda niba n'umukobwa yarengeje imyaka yo gushaka ukabona arashaje ku mukobwa w'imyaka 50 kubaza umuntu kumva ngo ni umukobwa kandi mwese ufite shati nta shari nta mugabo nta mwana ubwo tuvuga ko yagumiwe wenda kubwira ashobora kuba yarabigizemo uruhare adashaka umugabo ariko tubyita ko agumiwe nyine ubwo se umukobwa wabyaye ariko adafite umugabo kandi akaba ari mukuru nawe yaragumiwe niba n'uwo yabonye n'umutera inda ariko nawe yaragumiwe kuko nta mugabo none se kugumirwa si ukuba udafite umugabo ni si ukugumirwa ni si ukugumirwa ariko nawe yaragumiwe kuko nta mugabo aba afite tuvuge nk'umuntu ufite umwana si umupfakazi ngo yapfushije umugabo wenda yaramushatse arapfa kuri ubu ngubu hagiye zona sisiteme yo kubagura kuko babonye byarakomeye akibyarira ubundi mugabo ntabwo ariko mbwire urareba ibintu ari gukira kugumirwa hari abakobwa muri rusange hari n'abakobwa babyitera gusa umukobwa ni mwiza ntabwo yabuze umuhungu umutereta banamutereta hari igihe umuntu ageramo agateretwa n'abantu benshi pe benshi ariko telefone kugeza nawe yumva yayijugunye ariko n'igihe kigera bifuza ariko ni abakobwa babyitera kumva ko bagumirwa gutanga urugero nyine ntabwo mvuze wenda ko bibaho ariko bibaho rega hano bamufate nk'umuhanzi nyine tuba tuganira nk'umuhanzi ugasanga umukobwa ari kumwe na babandi bamuterete nyine arabona ari benshi akavuga ati njye ni njye ugezweho yakumva ko ari urenze akavuga ati reka reka nyine njye nzashaka nyine umuhungu mwiza umeze gutya w'ibogari agategereza uwo muhungu nyamara umuhungu yifitiye abandi yatuje akabona agakunda uwo nguje amugana yumva ko gukatira abantu kenshi bigenda bituma imyaka uko igenda bakatira uko imyaka igenda yiyongera yumva muri icyo gihe bamuharaye yanga guhitamo umwe noneho muri icyo gihe ashaje nta n'umwe uba ukimuvugisha nawe rero baba bakeneye akababura ese sanga wowe iyo urebye usanga uhagaze he muri aho ngaho wowe muri cyo ngenda ndaharawe ikaba ivuga gutyo kuko ndacyari ku isoko kuko ndacyari imyaka myinshi y'abantu batoya ndi mu myaka mikeya ntibuka bisa ntiragera hejuru ya 25 ntagerageramo ahantu haracyari ku isoko ndacyari ku isoko ndacyatwika niyo mpamvu rero ugiye kuza wese ntibuye mwemerewe kugira ngo indi gahunda usigaye kugize ugiye kwihuta ahantu atwende ahandi ntabwo ntabwo bose ariko ugomba guhitamo gusa nabwo hari n'ikindi kintu nabonye nacyo hari n'ikindi kintu nabonye mu kijyanye no kugumirwa ariko umuntu utabigizemo uruhare cyane cyane nk'abasore babigizemo uruhare nyinshi urakundana nawe ndi muri ino myaka pe nkateretswe n'abahungu benshi avuga ko ngiye gukunda ntabwo kuguca inyuma nkavuga ati mpamvu nzakomeza mukunda ariko mu by'ukuri ngiye kuba nkukunda wowe undi ugasanga wowe nkunda bikundira abandi cyagiye nagiye nkutaho umwanya nagiye nkutekerezaho kenshi nkagenda nkatira abandi wowe birangiye unyanze kandi unyanze muri cya gihe n'ubundi nakakwiye kuba
nange nashaka wishakiye abandi muri icyo gihe wanda wagiye wanga nta n'umwe uzabuke kugarukira kandi imyaka izaba yarakuze urumva rero kugumirwa bijya biri mu ese ubu biramutse bikubayeho bimbayeho mu myaka izaza ntamugura wagira ute wamugura wagurwa cyangwa akamubwira ngewe rero ntamubuze baranashaka umuntu tuvuge ku myaka yawe runaka ugeze muri ya myaka atakari yo kugumirwa ntashakabona umugabo basi nkavuga ati nubwo mbuze umugabo ariko basi mbona umwana ariko uzi gupfa nta mwana nta n'umugabo kandi ugapfira mu ya myaka ushaje none se ko ntawe ubyihamagarira bibaye nyine ni none se ko ushobora no gushaka uwo mugabo akayigutera ntifate nyine ni ibyo ariko nyine buri cyo uzaba cyo kigutegereje wamenye sa bundi ndimo haraho nabonye ivuga ko wagiye ugerageza gukundwa n'abahungu ukabakatira ukabinywa mwanya bikaba birangiye ugumiwe bivuze ko umuntu uri kudukurikira kuri televiziyo aka kanya ushobora kuba uri muri iyo angle cyangwa uri kubwirwa n'iyi ndirimbo yawe ubwawe wamubwira iki nk'umuntu wahimbye iyo ndirimbo icyo nabwira abantu nibyo wenda abasore badutereta kamvuge ku bakobwa kenshi abakobwa abahungu badutereta ntabwo bose ariko baba badukunze nibyo ariko se mwe dutereta mwese mudukunze hapi numfata nk'injiji nanjye nzagufata nkayo nunyereka ko utankunda neza nkabona ko ujagaraye nanjye nzajagara none se ntaho babyerekana kandi ntakize wenda kuri ubu ngubu bana urukundo rwa mbere rwari sawa ubu ngubu basigaye bakururwa n'amafaranga rwa mbere rega ntabwo tuzi hari ubwo tuzi ntabwo muzi ko nta mafaranga mwagiraga ariko ubu ngubu ntabwo tuvuga twe iyi generasiyo ibi rega none se utekereza ko ibi biri kuba ubu kera bitabagaho ntabwo byabagaho gakeya ariko ntabwo ari ngombwa kuko abantu bari bake kuko nk'uko agaragara ko ufite ubuzima ngewe ntabwo n'umujama ufite imodoka ufite n'imazu we n'ibiki none se reka nkubwire u Rwanda rutuwe na miliyoni 16 hafi mbere rwari rutuwe na miliyoni 5 niba abantu benshi batarakoraga ibyo bintu bakaba barabaye benshi bashobora gukora ibintu ari benshi niyo mpamvu urabona abasaza barimo barafatana abakobwa abasaza barimo barishakira utwana dutoya byahozeho ntabwo mugiye kugenda mu nabyo byahozeho ubu nawe uzashaka ufite nka 50 ngo murimo urashaka ikofi rero inama nagira abakobwa niba amafaranga ni sawa kuko niyo ayoboye isi ariko nabwo ushobora kureba umuhungu nubwo yawe nta mafaranga afite ariko mwakundana kandi mukayashakana mukaye mwayashakana mbese ugira ngo abantu bose babanye cyangwa abantu bose bubatse niko bose bafite amafaranga ariko hari aho babanje kurebana no kwigana no kumenyana ariko nta kibazo ni wese kuki utakumva ko wakwigana n'uwo mushari wawe kuki wumva ko ushaka umuntu ufite amafaranga gusa reka amafaranga ni byose nta n'ikindi kintu ushaka kuvuga ugasanga umukobwa afite amafaranga menshi ariko ari kumva ashaka noneho umuhungu umurenzeho aha hantu rero icya mbere cyo nta kintu abakobwa batazi nk'uko abakobwa bafite amafaranga abakobwa bafite amafaranga menshi abahungu barabatinya rero nta mpamvu zo kujya muvuga ko ari twebwe ikibazo abahungu ko namwe murahemuka nk'ubaze nimba utekereje ko uzashaka ufite imyaka 50 utekereza ko umukobwa azahera agashaka none se niba ariyo purani yanjye wabiretse se ukagenda ukareka nkategereza uzemereye imyaka yawe turatuzengere tuzashaka na papa kuko tugiye kureba videwo yawe wenda zero ubutumwa burimo gukora ngo ubuze turaganira kuko indirimbo yawe ifite tayito nyine isaba kuganira kandi kuri ino topic kabisa byanga byakunda si ntuvuga ngo rero twemere yuko ibintu muri iyi minsi ibyo bintu by'urukundo cyangwa se n'ibindi kuri muri iyi minsi ngewe ku giti cyanjye ariko ubwo nawe ufite ukuntu ubyumva ari 50-50 abakobwa barahemuka abahungu barahemuka hari abahungu bagira neza bafite urwo rukundo ruzima hari n'abakobwa bafite urwo rukundo ruzima ikibabaje ni uko abakobwa abenshi babaye ninja abakobwa bazima ntabwo bakigaragara mbese dutangiye abahungu ari twe ninja n'abakobwa ninja zisigaye zigaragara n'abahungu ahubwo uremera ko abakobwa ari bo mwahindutse cyane ugereranya na wa muco wavugaga wa kera ariko ni abasaza babiduteye ni abasaza ko bagiye bazana abasaza se bagize bati bagiye bazana amakofi bagashukisha abakobwa amakofi neza abakobwa bose bashukwa n'abasaza ese waba uri kumwe n'umusaza yifitiye ikofi y'ipinda ubu waba wasabye ko umukobwa yajya kwiga none se ubu uzi ngewe barasi yanjye nganita umukobwa gufata uko uje umwigaragariza ariko abo basaza ntabwo ari bo bahinduye abakobwa bose b'iyi minsi uyu ariko reka mubwire buriya okay abo mwagatukisha bose nibyo hariho abeza n'ababi ntabwo mvuze ko abahungu namwe muri shyashya abahungu harimo abeza n'ababi kuko usanga umuhungu afite nk'abakobwa nka barindwi atendeka umukobwa afite nk'abahungu umunani atendeka ibyo byose bibaho cyane abo bivuze yuko aho kugumirwa wakemera ugashaka umusaza ntamushaka da turebe indirimbo ya sandra kabisa indirimbo yise ngo ndagumiwe mukanya turagaruka twakira ibitekerezo byanyu namwe twumva icyo mutubwira icyo ari cyo cyose ku ndirimbo y'inshyashya tuzaniye ari mu rugendo rwo gutangira umuziki niyo mpamvu usije iyi ndirimbo yitwa yagu
ngo Sandra yise ngo ndagumiwe ebana itayito no kwivuga bare nge irimo iranzonga byatari n'abantu baragwa feedback azinze kuri indirimbo Okay, abaje bambira ati kabisa bakoga bandi bazakwica bazo eh bakoga bandi bakicurira ariko ngagoma ndi kubacurira turirimba ibintu biriho bivuze yuko feedback meze gute niba hari abari kugira amakuru bagwa ku ndirimbo yawe bayakiriye gute mu makomenti bari kumbwira ati ni nziza kabisa ikoze neza urimba neza ntazindi komenti uri kumbwira kumbwira ati kumeze neza kabisa reka nabyo biba bikenewe okay ndirimbo yawe ya mbere ndirimbo yanjye kuri YouTube nta kano kantu barashyiraho mva bagashyizeho kabisa uwandika Sandra Gihana agatuyibona okay yego kora subscribe share na comment undi hagashya gukanda gusunda byaro undi ayire rimwe so Sandra ugende rukomeje gute rero usibye indirimbo yawe ariko nyine izina ryawe ntibizakubeha ibyo narimbye urugendo ruraza gukomeza gute ku buhanzi bwawe kuri career yawe yindi bikomeza Janga byakunda ngomba gukomeza no muziki uko nawujemo naje nje kabisa gutyo kuko niwe najemo nkunze kandi nyeneye Buratina ndega nifuza kuzaba mu style. Okay. Pe kandi ndimo ndumva rero nzira ndi kujya. Ana bishoboka? Bizashoboka. Ntabwo nzi ko nahangana hagira rega ngo nica hangara abantu ari kundeba. Ya numva ko bitashoboka ariko kubera Imana bizashoboka. Kandi uri cyuza bacyo urakigendana. Byanga bikunda. Ana nawe ukigendana. Hari ahantu umuntu aba yaraturutse yatekereza akavuga ati Imana ndagushimye. Okay. Hari n'ahantu umuntu aba atuye akavuga se ubu nange nzagera hariya. Kugira abantu kuri televiziyo ko bose nange haranze hagera. Okay. Ariko kubera Imana umuntu agenda hagera. Nzi neza ko rero nago ndangiye umuziki ndimo Imana bizabinshyigikiramo kandi nkabikomeza. Ni ryari ugeze kugira ibintu bikuziga cyangwa bikubera inzitizi ukavuga nge nagera kuri ibi ngibi wari uri hehe kwanza no muri ibyo bi so datuma umuntu yivamo oya turi kuganira okay birafasha nari ndi mu buzima busanzwe nkunda kuririmba ariko okay niririmbiraga muri korari bisanzwe yihe korari numva aribwo buzima si ngombwa Ugospo na waciyemo? Ya naciyemo cyane igihe kinini nayo nakuriyemo. Bivuze ko ukirimo cyangwa nayo washyize ku ruhande pembeni? Ntabwo nyirimo, ntabwo nyiri itore nasingiragamo. Okay. Urumva rero nari nyiraho nyine numva ko ari buzima busanzwe kumwe nifuza kuzagira indi ntambwe ntera. Urumva narinzwe n'abaririmbyi, abakristo nyine bo mu rusengero. Numva nifuza kuzagira ku ntambwe nzasohora indirimbo nanjye ngatumirwa kuri televiziyo nk'ubu ngubu. Yego. Mva nyine ni bitapfa gushoboka. No. Ndibuka nasohoye indirimbo yitwa Coladine ariko. Yitwa? Coladine ariko ntabwo irajya hanze. Wayisohoye ryari? Wayikoze ntiyasohoye. Narayikoze. Nasi indirimbo ntizaribwa n'abandi. Ndiyo ngo zashyira kuri YouTube. Ntabwo nyine navuga ngo ni indirimbo irenze, ni indirimbo isanzwe, nakoze, nafashe ifoto, nshyira amagambo nyine, nyine nshyira amagambo. Mba nibwo nari nkitangira nyine ntazi. Yego. Mvuga ati ubushobozi bwo gukora video nabubona. Ndangije nkanjye mbona wenda mbonye wagize mu bageze mu bantu 50. Nshimira Imana abantu 50. Ya ariko urumva uri ko bigenda bi uko umuntu agenda akora niko agenda atera imbere kandi buriya Imana yavuze tuzabikibya ngo bikunde ubukire. Yego. Imana ntago arenjarwa. Eh bantu bayemera byatashye. Ndayemera Imana. Ndayemera no mbona no bwiye nambwiye ngo nataye Imana nuko ntago nayitaye. Ntabwo nataye Imana ndacyari umwana wawe no ntarega turakosa twese kandi Imana iratubabarira ntabwo wahagarika gospel sinakiraza kuba ukosheje ntabwo naba nkosheje nyine hari abantu bumva gutyo ngo ndakosheje ndaguye kubera ko mwabanaga mu gakiza ariko buriya nyine buri wese n'amahitamo yiwe buri wese hari ukuntu hari ahantu aba ahurira n'Imana nyinjira guhura n'Imana bitewe n'uko wenda naririmbye Imana ikanyishimira ko nayiririmbiye wowe wasirimba Imana ikumva ko ikakwishimira rero ushobora kuba ukunda gusirimba njye nkunda kuririmba wabona nasirimbye ukavuga ati umukobwa abanza atanasenga ukurikiza nuko wamenya ibyo ukavuga ati njyewe nimba nsirimba Imana ikanyumva ikagira gutya bikomeze nimba njye numva Imana yampaye ngomba kuyikoresha mu buryo nk'ubu ngubu yego ntabukoresha nyine Imana irakigikiye yego hanyuma ko winjiye mu muziki n'ubundi muziki wugarijwe n'ibi bihe bya covid nta bucuruzi buhari muri industry nta abantu barimo bacuruza umuziki n'ubundi bamaze gutegura ko umuti ninjiye muri investment ngiye ku invest ngiye gukora indirimbo ariko ngiye gushora ariko ntaregera igihe cyo kwinjiza cyangwa still n'ubundi batabwo gutereka mbe nkomeza nige ku isoko ndebe ukuntu isoko rimeze oya si ibyo umuntu agenda yiga byigiramo ko agenda bigeramo nta bintu byose bitubimenya ako kanya yego amenye ko situation imeze
ariko kuvuga ngo mbijyemo kwa bino bya lockdown burerega intore ishakira inzira kabisa ni mu nzira y'inzitane ishakira inzira eh ariko icyizere ufite nagikunza byahata ni ngombwa icyizere n'abantu nabo barakikugirira ntabwo umuntu akugira icyizere nabwo utakifite kabisa so sinzi niba rero hari phone nk'ebyiri cyangwa se eshatu tugomba kwakira kuri muri studio kabisa ziduhamagaye kuri 0785 83 2 4 6 2 ni iyo nimero aho ngo kuri Supreme ushaka kuvugisha Sandra Gihana ku ndirimbo ye nshyashya indirimbo yashyize hanze akaba ari indirimbo nyine igiye kumufasha gutangira urugendo rwe rwa muzika indirimbo yise ngo ndagumiwe niba rero wifuza kumuvugisha kabisa ngira ngo office wadufashwa kwa telefone imwe cyangwa se ebyiri niba hari zari kabisa ziri tayari kubaza amuvugisha undi twumve icyo bamubwira ndumva ari n'umuntu uriho allo allo yego wiriwe aha turakumva neza wongere ijwi gake umuhanzi mwiza cyane kandi indirimbo ye twayikunze nakomereza ngo ngo iki avuze gute yaramwumvise yaramwumvise avuze ngo ni umuhanzi mwiza cyane n'indirimbo ye twayikunze mukomerezaho kandi abashimiye cyane nanjye oke sawa cyane sinzi niba hari indi foni imwe ihari nayo turayakirizwa mu ikintu ibwira Sandra Gihana ewa nasigaye mu kanya tuza no kuba dusoje ndumva hari umuntu uhari alo Sango Star alo yelo ndumva byanze sasa tujye kuri gahunda ya rero yahazaza ubutumwa wagenera abakubonye abagomba kuba bagusupportinga se bakubone hehe niba ari social media zawe n'ahandi bashobora kubona ibihangano byawe muri rusange asigaye tubona ko tukureka ahantu bansanga kenshi kuri YouTube channel yanjye ni Sandra Gihana nabivuze kuri Instagram naho ni Sandra Gihana kuri Facebook hano ase Sandrine nari namazina yanjye bwite wase Sandrine Gihana se rya jerite ni buriya Presa afite aho yavuye n'ibyanyuzemo kuri naryo rifite isitori ryavuye tubwire nyine turamenye rwose kuri hano yanga abantu bakumenye izina Gihana ryaturutse ku mwexi wanjye mwana yiyita izina rya ex numvise ari ryiza kandi rero buri wese biba bitewe n'uko yabanye n'umuntu arabizi se yego arabizi kandi ari ex ese bari umbwiye n'icyo cyatumye yiyita izina rya ex cyambere cyo nararikundaga kandi naramukundaga noneho bituma iryo zina ryitira kandi na mbere najyaga mbimubwira nkavuga ati njye nimba umuhanzi nzajya nitwa Sandra Gihana najyaga mbimubwira na mbere avuga ati akumva nyine ndimo ndakina ubuse yarabibonye ko winjiye mu muziki witwa Sandra Gihana cyane n'umufollowing aba mbere nawe azi ari uwa mbere no mu batanga amakoment n'amalike ntasubwo nugira igihe cyo gusha umugabo azakubwira ati iri zina rikuremo uzarivanamo ntese azaba ashatse izina cyangwa azaba ashatse umugore ariko hari igihe avuga ati umubano wanyu sinawugira nawizera byo se ni ibicya mbere nuko nawe mukunda kandi nawe ubona ko mukunda nose ekise we ntawe wundi mushara afite amufite yari nawe umupresidansi we urumva buriya buriya umushara we ntafuha afuhishwa n'icyo usigaye n'abandi nshuti yanjye reka byose ni mu mutwe sha nk'iyi munsi ibyo ndabona bitaza kuza kora icyo nagira inama abantu cyangwa urubyiruko muri rusange nimba wumva ufite impano wikumva ngo uritinya ngo bitewe n'aho uri kandi nimba ubonye amahirwe yakoreshwa uyabonye wivuga ngo ababyeyi ngo njye muri filime ababyeyi babanje kumbuza ariko nyuma babona ko ari ibintu nkomeje mu by'ukuri si uko nari mfite impano ariko njye nari mfite icyo nshaka kugeraho kandi nabo barishimiye babona ndi kuri televiziyo nko gutya bankurikiranye barabyishimiye yewe nk'ubu barankurikiranye ndabizi mama aho ari hose yumve ko umusuhuje kandi ndamukurikiranye mama arakikira abana ndamukunda ni umubyeyi mwiza yumve ko mukunda mubwire gutya kureba neza hariya muri kamera mama ndagukunda mama ndagira ngo mbikubwire ubyumva ndabizi neza ko uri kunkurikirana ndagukunda ndi imfura yawe urabizi ndakwikundira pe ndagukunda cyane ako ni agaforomasiyo mba guhaye nanjye na mama wawe ndabaremeye kandi rwose aba urubyiruko muri rusange abantu muri rusange mwitinyuke mwumve ko nimba mufite impano iyo mpano wenda hari izakugeza ntawamenya ushobora kuba utarize ushobora kuba nta n'ikindi kintu ufite ariko iyo mpano ntabwo uzi impamvu imana yayo iguhaye hari abantu benshi bifuza kugira iyo mpano ufite hari abifuza kuririmba kuko nyine bumva ko babikunze ariko nta mpano mu gihe wowe rero wumva uyifite gerageza uko ushoboye hari ukuntu umuntu yitesha amahirwe nkanjye iyo nagiraga nk'ahantu nkabona hari umuntu ndenzeho ni izina ry'imana isi nkwese nakora uko nshoboye ngo umuntu mpave tumenye
sinzi mu gihe kuyonje muri industry nyarwanda twa twagiye mu ntare hari ikavuga ko ntare yego none ngeze mu ndembonamo bakinye amafilme aba stari kambwiza uko nahave nibura mbajije kumenyana n'abantu bagira muri batanu ubu wabanye nawe bwa mbere yari nde kuberekera mara wumvaga mwamenyana yari Apollinaire Apollinaire yego Apollinaire akinira akina ikina amafilme menshi gusa yakinaga muri Simedi nyine nabashije kubona nagiye mbona amafilme kenshi undi muntu navuga wamfashije ni Jabasta umwarimbye Nore yego Jabasta Nore nawe yaramfasha ko yagiye mpuza n'abandi bantu ba Jean Paul Nobja yego baramfasha nabo bagenda bamuza n'abandi mbona nahageze mbona abo ba stari mbona si ndavuga ati amahirwe mbonye rekanya koresha ubwo dushimire na mugenzi wacu Origene watumye tukumenya noneho Origene we noneho wewe ndamushimira by'umwihariko kubera iki kuko dufitanye amateka aya mateka se ibyo si ngombwa kubivuga ariko watubwira rwose Origene kari mugenzi wacu hano kandi kubera tukaba abizi akatubwira ati iyo tubonye impano turayibereka mu isango na muzika Origene nawe yumve ko mushimira imbere n'amara nankurikira nawe arimo aratureba ndabizi none ndamukunda nawe yumve ko mukunda kandi abizi ko nawe nkunda Origene Sawa. Basanga ari we Gihana. Ubwo yumve ko mukunda pe. Kuko ari mu bantu bamfashije kugira ngo ngere ahangaha. Uje nda wasanga ari we Gihana. Nkabamenya ariko yumve ko mukunda. Ya uje nda mukunda cyane. Yaramfashije. Uje nda mukunda. Uje nda you defense gutyo namukunda ukabi. Uje nda sinu mukundira. Nkunda ukuntu ubwa mbere tumenya nyine yanyitwayeho. Mundo kuno ngo anyitwaraho singombwa umva ibyo bibwira mu kimenyana nyine nange ndano kugira nkuba nange agaba ibyo mubaza si byanjye n'abanyarwanda bose ubwo twese ngombwa na numwana dufite nyise ngombwa kuvuga ko kamuvuga ibigwi mwamenyenye mute nyine ukuntu twamenyenye twamenyenye hantu twa twagiye gushina filme no bari bari okay na ntari inzu nini niyo bari barimo nyine kwa cyane filme bitu nyine naruka je niko yari meze ko reba biteguye menyenereye nawe tumenyana gutyo nyine okay kuki rero mushimira cyane mujya mukundanira nyine bisanzwe nyine nuko nawe twakundana tumenyana ndikomeza kuvugana kandi yarabize nzi ko mfite impano yo kuririmba okay kandi nari mbizi ko akora kuyisanga ndamubwira ati umunsi ndirimba nyiza aba yasohotse uzabimfasha niyo mpamvu ngiye nawe yaje kuturatira cyane yarapati rwose niyo mpamvu nakubwiye ngo niyo ufite impano natwe tureba video yawe tubona nibyo aza turagutumye niyo mpamvu nakubwiye ngo buriya ngeze ahantu nkabona hari umuntu ufite icyo yazamfasha cyangwa mbona hari umuntu ndenzeho biba ngombwa ko mwigiraho inshuti mvuga ngo Jeune kuba yarabana naramugize inshuti ntabwo byamfiriye ubusa byangiriye umumaro yego kuko hano nabashije kugera ariko mushobora kuba mwabaye inshuti zikomeye cyane nani ubu n'inshuti yanjye kandi ikomeye cyane ntacyo namukunda kuko nabibonye rwose amaso yawe n'uburyo ndanamukunda Jeune nabyumve inshuti yanjye cyane kandi imana ijye umugisha agusabye urukundo se waruma rwo ahazaza kandi mukunda murakundana mva yakwirirwa runsaba oya hari urukundo rega rw'abantu babiri nirwo mbavuga ufite ikihe kibazo uru rutumwa rw'umwemerwa oya gusa yumva nyine uko mukunda ibindi byo tubyorera okay so Sandra wakoze cyane gusa ikintu kimwe ufite cyiza nuko wisanzura kandi biri ku rukaganira ni kimwe mu bintu bigezweho cyane ko muri iyi minsi kandi bifasha umuhanzi nawe bizagufasha n'ahandi hose uzagenda ujya byanga byakunda kuraje rero mu buhanzi bwawe kuraje mu bihangano byawe ubwo twebwe nuba twasoreza twaguherekeza mu kayantu tuzagaruka natwe dusoza ngo nawe ikindi gihe uzadukenera ni karibu murakoze cyane kandi mukakora subscribe kuri Sandra Gihana okay mukurikirane rero ndirimbo yose ubundi hashye koko okay tugaruke mu kanya rero nyuma ya kamix fisa agiye kuduha kongera kubasubiza mu bihe by'isango na muzika Sandra